turagushima Mana yacu nziza tuguhaye icyubahiro Abanyarwanda duteraniye hamwe turi muri stade tuvuga ngo nta yindi mana yakoze imirimo we wakoze imirimo itangaje twateranyirijwe hamwe kugushima ibi ni ibiganza by'abana bawe tuvuga ngo turazirikana ko ari wowe wagize neza turazirikana ko ari wowe waduhaye amahoro dufite turazirikana ko uyu mutekano ari wowe tuwukesha turazirikana ko watubereye Imana mu bihe by'icuraburindi uratuzahura none uyu munsi twarashishe tumeze neza kuko tugufite nk'Imana tugushyize hejuru dufite impamvu zirenga ibihumbi zo kuvuga ko nta Imana dufite impamvu zirenga ibihumbi zo kuririmba twuzuye amashimwe mu mitima twuzuye amashimwe mu mitima yacu kuko watubereye Imana icyubahiro mu kintu cyawe mwami wacu aya mashyi yose nayo kugushima izi muntu biza kuvuga ko ari wowe mwami turagushyira hejuru y'amajuru ukwiye icyubahiro cyose mwami wacu Nukuru
mugabo nanjye ndamwemera. Hallelujah! Hallelujah! Itorero rya Kristo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Dufashe umwanya mwiza wo gutaramira Imana no kuramya Imana. Mukanya naza kubabwira nini gahunda ikurikiraho. Hallelujah. Hallelujah. Ntabwo numva amajwi yanyu. Hallelujah. Umbwirire umuntu mwicaranye uti biragukwiriye guhagararana nanjye tugashima Imana. Hanyuma nakomeza yicaye umuhunge uwo muntu si uwo kwizerwa. Duhagaze dushima Imana. Ukomeza yicaye afite imbaraga ari umusore umuhunge uwo si uwo kwizerwa. Ariko twese hamwe duhuriza hamwe tuvuga ngo hariho impamvu nyinshi zikwiye gutuma dushima Imana yacu. Hallelujah, hallelujah.
duha Imana icyubahiro. Haleluya. Ndashaka kumva impundu z'ababyeyi. Haleluya. Haleluya. Dufite impamvu nyinshi zo gushimira Imana yacu. Imana yaduhaye ubuyobozi bwiza. Haleluya. Imana yaduhaye umutekano. Haleluya. Imana yaduhaye ubuzima bw'abanyarwanda. Haleluya. Reka tuyibyinire abo bikunda. Haleluya. tuvugane n'abantu bari mu iteraniro gusa. Aba bari aha ngaha bo turi kumwe ndimo ndabakontorora neza. Abari mu iteraniro twarambura ibiganza tubiramburira Imana. Aha, Yesu abaha umugisha cyane. Hanyuma murangije kurambura ibiganza mwayivugiriza impundu. Ureba se? Haleluya! Aha namwe birabareba, namwe mwavugiriza Imana impundu. Aha ni sawa. Abari hariya hakurya namwe mwavugiriza Imana impundu. Sawa kabisa. Asigaye tugiye gusimbuka mu mbaraga zacu. Tuvuge ngo Mana uriho, Mana wabanye natwe. Mana uriho, Mana wabanye. Uri inkuru, ukora ibikomeye, ntawagereranywa nawe, kuko byose biriho byose urabirenze. Haleluya. Nibyo kabisa. Amen. Twagiye.
Yeah.
ndavuga inarida muri barwese cha cha Pode! Cha cha uri iburyo bwawe n'ibumoso bwawe umubwire nk'umuvandimwe umubwire imirimo uzi neza Imana tuyikesha umwongorere mu gutwi kwe umubwire ngo ndi mu bashima Imana yakoze iki n'iki ngaho reba umuntu mwicaranye mubwire imirimo idasubirwaho uzi neza ko ari Imana yayikoze atari umwana w'umuntu bwira mugenzi wawe uri iburyo cyangwa ibumoso wakongera nawe ugatekereza icyo Imana yakoze ku buzima bwawe icyo mugenzi wawe atakubwiye mu gihe dushima reka dusaba abantu bashobora kuba bicaye hano hasi ukaba hari umwanya ubona hejuru yawe uzamukeho gatoya kugira ngo twuzuze imyanya yo hejuru tudakomeza kunyagirwa hose ni ahacu utera intambwe hejuru ntihagire umuntu unyagirwa rwose hariya hejuru hari imyanya twirinde kunyagirwa Hallelujah. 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 Hey, oh. Achonari kwimarira nagufitewe idafite byose ni Yesu mbikesha abana banje mfitewe ni Yesu mbakesha amahoro tugenda nawe ni Yesu tuyakesha